ariko mama mubyiruka kugiye cyanyu hari umusaza wifataga akajya gurutse agafata umwana ku ngufu y'imyaka 10 na ntabwo byabagaho na nagusobanure mbikubwire mubyo ko mfite imyaka 73 siko hari no kubwa rudahigwa na rudahigwa atanze najyaga nzana butare ndiho uri kumva ibyo ngibyo ntabwo byabagaho murumva nta muntu wabyaraga ari kinyendera ngo azaze mu rugo barabarohaga byo si igitangaza ariko abubu turi bariho baranywa zashisha kibondo bariho barabaha amafaranga nabuzwa n'ikintu kubyara ndu mukobwa muri iki gihe n'ubu nabyara none se ko mbyara nkarererwa ikindi wacu ntibagira iyo bantwara nabuzwa n'ikikubyara nta musaza bateraga inda umwana w'umukobwa ntabwo byashokaga ariko ubu ngubu nkuri ya mwana w'umukobwa nabe n'umusore arafatwa n'ikintu cy'igisaza ukumva ngo yamurongoye kandi kizira kandi afite abana afite urugo kumva yuko ari umuco mubi nawo ababyeyi nabo bariho bazana yego nyine niryara haba babagiyemo cyo kuba nyine utakimutegeka nyine ari basi n'ibyabe ndi nakubwiye byabasi Deep Secret TV mabanga y'urugo n'imyidagaduro kubona umusaza afata umwana w'imyaka 10 ku ngufu ntabwo byabagaho n'umukobwa watwaraga inda y'indaro agatwara inda y'indara akayitwara yamarwa kuyitwara yazabyara umwana bakamuroha nkamwe bakuru none bakamuroha ntagira ikinyendaro kiba mu rugo rwo ngo kubera iki inka mu rugo abana mu rugo nta nubwo yanywaga n'amata mu rugo rugo baramurohaga iwacu ni muri Nyaruguru ahantu imbasa kwa Rusine hari umukecuru hari ku bwa Rusine ari umusuru chef abya umukobwa arabyara umwana aramurera uke yaramumanukana amujyana mu kabandi inka zitangwa ngwino tugende ngucuruka ngaguzanira umwana toya arangara mu manukano inka zariho zizamuka baragiraga mu mibande zizamuka gutya zebuka zegimuhira aramumanuka narangije mu ruha mu ruzi mu gatorove kanyaruguru urebe mata umwana agenda takataka aragenda mujugunyama aramuroha amaze kumuroha abantu barataka bati uyu mubyeyi aroshye umwana baragiye baramufata igihe bamaze kumufata umukecuru uramuzana Rusine yamuzanye hani butare aramufunga maze kumufunga ati Rusine rwase baganga ndati ati urantanze ndati nige nakubwiye ngo wete umunsi kera uko yabigenzaga rero yabonaga atwite yabyara akamuniga akagenda akamuroha muri wese ntuzana bimenya umukecuru naramubonye nta muntu wabyaraga ari kinyendera ngo azaze mu rugo barabarohaga byo si igitangaza ariko abubu turi bariho baranywa zashisha kibondo bariho barabaha amafaranga nabuzwa n'ikintu kubyara ndi umukobwa muri iki gihe n'ubu nabyara none se ko mbyara nkarererwa ikindi wacu ntibagira iyo bantwara nabuzwa n'ikikubyara amajyambere kwayo rero ndukwayo ibyo rero byajyananye n'icyo gihe wikangaga gutwita wikangaga kubyara utejo bazandohera umwana naho none se ubukora amajyambere murumva se ubwo twabivuga ngo iki ubwo kuba babyara bakarererwa se cyo gituma bakomeza kubyara n'urubyiruko nyine bakabyara ese wanamukira wajya kwica umwana wowe ntabwo wakwica umwana umwana arakomeye cyakora ubariho abasigaye bazi ubwenge bakafata imiti bakazikuramo wabona ari umwana wawe ni umukobwa wawe arayitwaye araje ibyari yahanga wabasha kujya guhotora umwana ushobora kumwihorera akamurera nawe ese namara kumuhotora akaba ari wowe abyaye icyo cyakumana se nabampemutse abagabo ndakubwa abasaza batera abana icyo gihe rero nkubwire saza bateraga inda umwana w'umukobwa ntabwo byashokaga ariko ubu ngubu nkuri ya mwana w'umukobwa
nabe numusore arafatwa n'ikintu cy'igisazo kumva ngo yamurongoye kandi kizira kandi afite abana afite urugo kumva yako ari umuco mubi nawo ababyeyi nabo bariho bazana urumva nabo bariho barazana umuco mubi ntafashwe n'umusore bangana reba nk'umuntu byaye kane gatano agafata nk'umwana w'umukobwa ufite imyaka 15 cyangwa 11 ubwo rero ntabwo bari byiza nibi abakobwa babyaraga ibinyendaro ko babaruhaga abagabo bo bari gutera abakobwa none hinde bo babakorera iki icyo giheze mwino minsi uko abakera urumva na abakobwa babaga bafashe ibinyendaro none nk'umugabo cyangwa umusaza uri gufata umukobwa w'imyaka nka 15 akamuterera uwo musaza we bamukorera iki bamukorera iki bamukuriye nawe kumufunga none basigaye babafunga ubigihano babahaye ingoma yabahaye nuko amara kurongora nk'umwana muto nka kuriya kandi batangana akaba yabafite imyaka 15 kabona umuntu w'umusaza ufite imyaka 30 yuko abayononye umwana w'umukobwa basigaye baha igihano cyo gufungwa ariko numve yuko bambabaza na bakababara kuko abamuhombeje ngo abakobwa nibo babikora nibo babishaka kugira oya oya habigira abatse amafaranga utuntu twiza yego nyine ni ryara aho baba bagiyemo cyo kuba nyine utakimutegeka nyine ari basi n'ibya bindi nakubwiye bya basi yese umwana w'umukobwa ibone utamutegetse uti ngaho mu gitondo jya kuvoma cyangwa kubura akagenda kagucikaga mu myaka mu gasoza ayenda ntumubonaho wowe ubona ko utarumbije ubona ko atazabikora abagiye kwendekeza nese ntibahujije mu kabare none se ikindi wumva wavuga ni iki nese umwana w'imyaka 15 ujya mu kabare yahuriyemo n'umusaza umusaza bakamufata bakamufunga ntabarenganye aba umusaza se ese kuki wa musaza watahunga wa mwana akamureka akamwihorera agiye kumukorera iki icyo ngicyo wamurushije ntabafite ubwenge wa musaza ntafite ubwenge we ntabayononye ngo babambaye neza bituma bagirira ari oya abayononye abayononye ahubwo yanamuhana ahubwo akamubwira ati we haguruka utaye umusaza nawe abahemutse abayononye ese mama umwana utumvira umwana utumvira umubyeyi we yakumvira undi wo hanze igihezo tagiye kubimukorera ya wabukorike utabimukoreye hari ubwo we yabikora yagenda akajya hirya ariko uzu ubwenge warubatse warabyaye ntabwo wabimukorera wa muhungu akabikorerwa n'umutoya bangana umutoya bangana ariko wowe ntabwo wabikora uri umubyeyi nk'uko ubunaza nasanga umwana w'umukobwa yari hakora mfite uko ngira namuhana cyangwa umusore akanga ariko numva ntabimukorera agiyewe ubwo ni wa musaza ni ubukozi cyawe wa mubyeyi ni ubukozi cyawe ariko hari abakecuru mungana bavuga bati reka twisazure nabo ugasanga bashatse dusore reka rero nkubwire nanone bintu ni bibiri nimba warabyaye ukaba wigeze kubyara ukaba warashatse umugabo mwarashakanye ushobora kwiba kugira ngo n'undi wese azakubaha guha icyubahiro waba warapfakaye waba utapfakaye ushobora kwifata umubiri wawe ushobora kwifata mu buryo bwawe nta kwiyandarika oya kirazira uri mukuru umukuru aba ari mukuru wabyaye uba wabyaye urumva igiti cyiswe umubyeyi uba wabyaye nta kwandagara igihe cyawe ugezemo gitwaramo icyo ugezemo ikindi urimo ugitwara uko ukimezemo ntaraha ry'umuntu w'umukecuru kumutoya oya umukecuru ntabwo yakagezera hasi oya ntaraha ryawe riba ugifite riba ryarangiye nimba numvise mvuga ngo ahubwo ndanashonje cyangwa ngize iki duhuye nakubwira uturutse nti mwana nturaho turiho ntacyo wampa ntago genda ukampa amafaranga 500 nagenda nkajya hari kiravumba nkagura ibijumba wa mwana wanjye yakoze ariko ntaraharya ibyo ngibyo igihe cyaba kiba cyaratakaye uba wiyandaretse n'agaciro gacyuba wihaye ntakubaho ubufite nta mutima ubufite nta buzima ubufite ahubwo ubufite kwiyandarika umukecuru wese ntaba agifite wa mutima n'umubiri kubera icyo atagirira oya ntibishoboka igihe ugezemo cyawe kirabikwemerera umutima ukawutwara uko ufite biterwa n'iki
nuko wavutse. Iyo wavukanye uwo mutima urawusazana ukabikora. Iyo utawuvukanye ntabwo ushobora kukujyamo. Ntabwo ushobora kukwinjiramo. Utabivukanye ntabwo ushobora kukwinjiramo. Ariko kera habagaho ubusambanye. Ah, ntabwo bwari cyane. Nibyo wumva ntabwo nta buraya bwabagamo. Oyeka. Abantu bari bifashe. Bavugaga se tunimbyara umwana bazamwica kana kazantera inda. Naho none ubu ngubu kureba bariho babafasha azazwa n'iki kubyara. Ubu nta mukobwa wajyaga ku muhanda ngo yicuruze nk'uko amwe na minsi bajya inda bakicuruza. Ntibishoboka. Ntibishoboka. Nta wicuruzaga. Ntaho wajyaga, ntawabungaga. Wajyanaga n'abandi mu gatamu kajya imuhira. Naho ibyibura nta kwicuruza nta kugenda. Oya, oya, kera ntabwo byabaga nshuti y'Imana. Kera ntabwo byabagaho. Ese bibeho unyure hehe? Ari so ari nyoko. Ari n'abavandimwe. Urumva byashoboka. Urumva byashoboka. Ariko ubu ni muri basi. Basi rero ntabwo rero muri basi ni he? Ni muri basi, ni muri basi. Basi ni igiki? Ntiguhanure nyikubwire. Basi nuko nibura umusore wanjye. Ntaguhana ngo nkubwire ngo wemere. Ntagutegeka ikintu ngo ucyemere. Umukobwa nawe ntamutegeka ngo yemere. Nkuko nanjye utantegeka icyo kintu ngo uvuge uti mukecuru nkubonye ikosa ihane. Nakubonye iki n'iki kiniki rero mukecuru, maze rero genda urugero rwawe ntuzongere. Ntabwo nshobora kukwemerera. N'abandi rero ntayo wahana ni ya yindi basi. Ya yindi basi. Wowe urambwira ndakubwira n'umpana nti ni basi. Nanjye ninguhana nti basi. Ntibasi rero icyo gihe cyabasi rero nicyo kiriho. Icyo kiriho nshuti y'Imana kandi n'abandi uzabyumva. Ubu niko bimeze. Ni amajyambere. Basi nk'uku nguku nyina abyara umwana ukarera. Nk'uku nguku agenda akazamara amezi angahe mu gasozi. Nk'uko umusore utamutegeka umubyuriye mu rugo ngo umufatanye urugo umufatanye. Nashobora gushaka azagenda ashake. Uvuga uti yankoreye mbere y'umwana. Ntashatse umugore wamurehereje. Ntagiye mu rugo wamwubakiye. Ukabitwaraho rero utyo. Nuko rero ni ya yindi basi wa mutima turimo. Amajyambere yacu. Rero ni basi. Imitima yacu ni basi. Imitima yacu ni basi. Kuko basi ni igiki? Nditegekera iryanjye jambo. Nawe uritegekera iryawe turi kumwe mu rugo. Ubwo se duhuje dute? Singuhanura nanjye ntumpanura. Kandi ntabwo muri rwa rugo rwacu ari umwana narakubyaye waba umusore wa mukobwa ngo dufatanye urugo nkubwirira ijambo iri n'iri nanjye ngo usubize iri uranyuraha nuza winjire basi nanjye ndagakecuru basi. Ubu rero imitima niyo basi. Ibintu byabaye basi. Byabaye basi kuba ku mitima ariko. Ngayo nguko nyine. Ku mitima ariko amajyambere dufite turayashima Imana yaha umugisha. Yaha umugisha kuko nta bukarengane, nta bugome, ahubwo urubyaro tubyaye n'urushako dushatse niko basi mu mutima. Ni basi kandi ngira ngo nawe urareba. Gusa urashaka umugore? Mvuge ko mwubakanye. Murabyara n'umwana? Uvuge ko uwo mwana yenda ari n'uwawe? Uraza se mujye inama y'urugo uvuge uti mugore wanjye ngiye guhaha cyangwa ngiye kugira gutya cyangwa nyuzaha. Urasanga nawe yaremye iwe mutima. Uzabigeza ute se? Ntuzabitwariraho biri? Nagira rero niho muzajya hariya ati yarere nyamuneka ngo mutege kumwe ati buroso tutandukane umwe ibi n'ibi kose murumva abana banjye ahubwo nimwiga umutima mugarure
mujye mufasha mufata impanuro mujye mwiyigisha aho uri muri mwige umuco mugarure mu mutima wanyu namwe mwishyirira akanya ahubwo turasabira u Rwanda rw'ejo usabira u Rwanda rw'ejo mba murakoze cyane Imana ikomere umugisha nawe tusangiye urakoze urakoze nuko none rero turabashimiye murakoze ariko ubundi mujye mugira ihirwe n'umugisha ariko abatoya namwe mujye kwiga umutima mujye mu mashuri mwiyigisha umutima kugira muzabone ukuntu namwe mwakebura ibi bintu gahunda nukureka z'abase namwe mukebure mu mutima yanyu kwebwa ntibakabashuke mujye mukebura mwikebura mwikebura mwiyigisha mwiyigisha nkuko bahura na mugenzi wabo nibyo ariko cyo turika uti habisigaho uti nabonye kanaka mbona kanaka mbona kanaka uti habisigaho garuka icyo gihe azemera impanuro umuhanuye cyangwa nawe uyu nguyu muzagenda nimugeraho mugera ati mbega mbega ye nakubonye hiki nguhanure kebuka akagukebura ukagaruka wa mutima wakawugira akantu kakuzamura nshuti y'Imana urumva urya umuntu arebera undi undi nawe akarebera undi urumva ubundi amajyambere ariho turasengera mwebwe mushaka kandi ubona ko ntawe upfa adashatse kandi ntawe upfa atabyaye ariko ukarya akariwe kagaragara sibyo kuko kujya kubyara nk'uko ukavuga uti ngiye kubyara na kanaka ukamutera inda burya akagenda niwe ubuhomba ejo mukazasera ejo mukazagira mujye mwiha agatima keza kandi kazagira icyo kikabagezaho mwijijure namwe abatoya mwijijure mwijijure amajyambere namwe muzajye mwiyikorera mwiha umutima Imana kandi igibongerera umugisha murakoze cyane yego namwe turabashimiye yego